Tubahaye ikaze abakurikiye Ambaraneza Samuel. Iyi channel yacu irakwigisha kudoda, irakwigisha ikintu cyose utari uzi kijyanye no kudoda. Ikindi, mbere y'uko dukomeza, kamanzemo ikaze abantu bashyashya kuri uyu muyoboro wacu. Niba ari ubwa mbere uhageze, kanda subscribe kugira ngo tuzajye tubana mu zindi video. Ntajya kuvuga ngo ibiganiro, ariko aya ni amasomo. Kora kuri subscribe kugira ngo hatazagira video n'imwe igucika tunyuza kuri uyu muyoboro. Kandi ndagira ngo nkubwire ko nta kintu na kimwe uzatuburana, ibintu byose by'ingenzi tuzabikunyuriza aha ngaha, amafashion meza agezweho. Ndagira ngo nkubwire ko nta kintu na kimwe kizigera kigucika mu gihe wakoze subscribe. Nawe rero wakoze subscribe, uri umuntu w'ingenzi cyane, uri umuntu w'agaciro. Ibyo tugezeho ni wowe tubikesha, n'ibyo duteganya kugeraho tubishingira kuri wowe. Hari umuntu ushobora kuba ari kwibaza ngo mbese aya ni amazi uri gushyiraho, ariko ndagira ngo mbabwire ko iyi ni parafini cyangwa se peteroli iri gushyiraho kugira ngo haveho ibipapuro neza, nta kizinga kiriho, mbese bino bipapuro biveho, umwenda usigara uko wari usanzwe umeze. Uko rero uyikoresha, ufata cya gipapuro kiri ku mwenda, noneho ntaba ariho usiga peteroli, ukayisigamo imbere mu buhindurize bw'igitambaro, noneho ugasa nkaho uvuguse, bihita bivaho neza cyane. Uku rero ni ukudubura, tuba turi kudubura iri ribaya kugira ngo turidode neza. Ikindi, nisegura ku bantu bajya bandika kuri comment, buriya comment mwandika zose ndazibona. Hari uwambwiye ati ntabwo ujya uvuga iyo uri kwigisha, ariko hari igihe biba ngombwa ko ngira ibyo mbabwira, ariko hari n'igihe mba mbona atari ngombwa. Ariko si ubu nko kudubura nababwira ngo udoda ahangaha kandi haba hari kugaragara. Rero nk'ikintu runaka mbona cyabacanga nicyo kintu ngerageza kuvugaho, ariko nanone nk'iyo ari imibare runaka ndayandika, niba ari kabiri niba ari gatatu se ndabyandika, noneho aho hantu ugahita usoma imibare nanditse, ubyitegereza neza ukabibona. Ikindi, ndabakunda. Noneho hano ukataho akantu gatoya ukageza ku rudodo, ariko ntuharenze, kuko iyo uharenze uhita ukata urudodo ugasanga mu guhindura bikubanye ikibazo. Rero ibi byo hasi nabyo urabikata ukabikuraho, warangiza ukadubura n'ibindi bisigaye nk'amaboko n'ibindi bitandukanye. Murakaza neza muriyambara neza Samuel Shop, Samuel we ushoboye ibyananiye abandi, niyo mpamvu nzagukunda kugeza kuye basanga Nyagatare aho bakorera nibo bashoboye, abandi cyarabananiye nza kugwa inyuma njyewe nzakwishyiraho byinshi. Kora subscribe kuri channel yitwa Ambaraneza Samuel, mbega byiza we Samuel, oye ni wowe Mana Imana yaduhaye, komezaho. Murakaza neza, muyambara neza, Samuel Shop. Samuel we, ushoboye ibyananiye abandi, niyo mpamvu nzagukunda kugeza mpfuye. Basaga i Nyagatare aho bakorera nibo bashoboye, abandi cyarabananiye, nza kugwa inyuma jyewe nzakwigiraho byinshi. Kora subscribe kuri channel twambara neza Samuel. Mbega byiza we Samuel, oye ni wowe Mana Imana yaduhaye, komerezaho. Murakaza neza, muyambara neza, Samuel Shop. Samuel we, ushoboye byananiye abandi, niyo mpamvu nzagukunda kugeza mpfuye. Basange Nyagatare ho bakorera nibo bashoboye, abandi byarabananiye, nzakugwa nyuma njyewe nzakwigiraho byinshi. Kora subscribe kuri channel twambara neza Samuel. Mbega byiza we Samuel, oye ni wowe Mana Imana yaduhaye, komerezaho. Murakaza neza, muyambara neza, Samuel Shop. Samuel we, ushoboye ibyananiye abandi, niyo mpamvu nzagukunda kugeza mpfuye. Basange Nyagatare aho bakorera nibo bashoboye, abandi byarabananiye, nzakugwa inyuma njyewe nzakwigiraho byinshi. Kora subscribe kuri channel itwambara neza Samuel. Mbega byiza we Samuel, oye ni wowe Mana Imana yaduhaye, komerezaho. Turangije gutera ipasi, dukurikijeho gutera imashini, tugatera pense, twarangiza tugateranya iribaya ryacu. Mukurikire rwose, ndagira ngo mbabwire ko nta kintu na kimwe cyabananira mu gihe turi kumwe. Unyandikiye muri comment ukambwira uti nkeneye kwiga iki ngiki, byose ndatekereza ko nakwereka uko bikorwa. Nimuhumure, umwarimu mufite azi kudoda ibyo ari byo byose mwakenera. Aho ngaho wenda ushobora kuvuga uti arikinnye, ariko ndagira ngo nkubwire ko icyo wakenera cyose nakwereka uko bakidoda. Ndagira ngo mbabwire ko komenti zanyu nizo zituma tubona ibyo tubategurira, bitewe n'ibyo muba mushaka kandi mukeneye. Rero iyo urangije kudoda aha ngaha, nta kindi ukora usibye gutera imashini. Imashini rero kuyitera ni gutya, ntabwo bigoye na gatoya. Uhita udoda gutya, noneho wagera hano ugapfundika kugira ngo itazahambuka. Rero hano kubera ko iba ari ndende urayikata. Warangiza ukahadoda kugira ngo idahambuka. Pense rero gutambika ni kane, utambika kane uvuye ku mashini, ukamanuka 11 uvuye aha hejuru, noneho mu kudoda uhera muri ya 11 ukamanura ukageza hasi. Ariko mo hagati usa nkaho ufashemo kanini kuruta uko watangiye nuko usoje. Imana yaduhaye komerezaho. Niko tubigenza rero n'imbere, wazinzemo kabiri ugatambika kane, ugahera hejuru mu ntugu, ugahera muri 11 ukamanura ukageza hasi. Naho pense niko tuzitera. Na pense niko uyitera. Iy'imbere urabona ko imeze nk'iy'inyuma. Na pense y'imbere iba imeze nk'iy'inyuma. Noneho rero hano uhita uteranya mu ntugu, wamara kuhateranya ugahita utera amaboko. Ni ibintu biba byoroshye, ntabwo bigoye habe na gato. Noneho rero iyo usoje guteranya uhita uca sinye. Iyi sinye ijya ahagana ibiringaniye na kino giterane kuko ijya ahagana hejuru. Urabona sinye nyiringanije n'iki giterane, noneho nkagenda ndoda paka nsoje gutera aya maboko. Guteranya rero mu maboko ushyiramo ibipimo by'umuzenguruko ugabanyije kabiri, noneho no mu gituza naho ugashyiramo ibipimo by'umuzenguruko wo mu gituza ugabanyije kabiri, wagera no mu nda naho bikaba uko. Rero hari igihe biba ngombwa ko uhera hasi, hari n'igihe biba ngombwa ko uhera hejuru ku maboko, biterwa n'aho wahisemo guhera. Rero rwose ndagira ngo mbabwire ko iyi video niba yagufashije kora kuri like, noneho unyandikire muri comment ikindi wifuza ko tuzaganiraho ubutaha. Hano rero tugiye gufunika amapesi yo gutera kuri ka karebaya. Amapesi rero hari abantu batazi kuyafunika, ariko ndagira ngo mbereke uko bayafunika. Rero amapesi twifashisha ibintu bitandukanye. Aya ni amapesi 5 tugiye gufunika. Aha rero turifashisha ibintu bitandukanye, hari amapesi, hari foromo, hari n'imashini iri budufashe kuyafunika. Imashini rero nta yindi, dore ngiyi, ndayihagira. Icya mbere rero turafata twa dutambaro twakase, dore dufate amapesi. Aha noneho amapesi aba afite two twakita nk'utugabo n'utugore n'impeta zayo. Noneho byarangira uhita ufata cya gitambaro wagiye ukata, ukagenda ufunika kamwe twakita nk'akagore. Hano rero uragenda ukagafunika, noneho umwenda ugasa nkaho uwurambura ku buryo nta dupfunya tuzamo, ugahita ushyiramo ako twakita akagabo, noneho twarangiza ngo murebe neza. Reba ukuntu kaba kameze, noneho tukagafunika gutya. Aha noneho rero ibi ngibi iyo birangije dushyiramo kamwe bakita nk'akagabo, ntabwo tuba tumeze kimwe, noneho tugashyiraho n'impeta. Ubwo nyuma yaho rero dushobora kuza gushyira mu iforomo, noneho tugasa nk'aho duhonze kugira ngo ipesi rize gukomera. Dore nguko rero uko bikorwa, uragaterekaho ugahita umanuraho iforomo gutya, warangiza ugashyira mu mashini. Kubera ko hano rero harimo amaforomo y'indumane, niyo tubanza gukuramo, noneho kugira ngo iforomo y'amapesi ikwiremo. Rero dukuramo iforomo y'indumane, dore imashini ukuntu iba imeze, noneho tugafata gutya tugakubitaho kugira ngo bikomere. Urabona ipesi riza rimeze neza. Duhamagara kuri 78787955680 cyangwa mukatwandikira kuri WhatsApp. Oh yeah. Kuri WhatsApp. Oh yeah. Kuri WhatsApp. Cyangwa mukatwandikira kuri WhatsApp. Kuri WhatsApp. Cyangwa mukatwandikira kuri WhatsApp. Kuri WhatsApp. Oh yeah. Kuri WhatsApp. Murakaza neza, murambara neza, Samuel Shop, Samuel we ushoboye ibyananiye abandi, niyo mpamvu nzagukunda kugeza kuye basanga i Nyagatare aho bakorera nibo bashoboye, abandi cyarabananiye nza kugwa inyuma njyewe nzakwishyiraho byinshi. Kora subscribe kuri channel yitwa Neza Samuel, mbega byiza we Samuel, oye ni wowe Mana Imana yaduhaye, komezaho. Murakaza neza, murambara neza, Samuel Shop, Samuel we ushoboye ibyananiye abandi, niyo mpamvu nzagukunda kugeza mpfuye. Basanga i Nyagatare aho bakorera nibo bashoboye, abandi cyarabananiye nza kugwa inyuma njyewe nzakwigiraho byinshi. Kora subscribe kuri channel yitwa Neza Samuel, mbega byiza we Samuel, oye ni wowe Mana Imana yaduhaye, komerezaho. Murakaza neza, muyambara neza, Samuel Shop, Samuel we ushoboye byananiye abandi, niyo mpamvu nzagukunda kugeza mpfuye. Basanye Nyagatare ho bakorera nibo bashoboye, abandi byarabananiye nzakugwa nyuma njyewe nzakwigiraho byinshi. Kora subscribe kuri channel yitwa Neza Samuel, mbega byiza we Samuel, oye ni wowe Mana Imana yaduhaye, komerezaho. Samuel we. Ushoboye ibyananiye abandi, niyo mpamvu nzagukunda kugeza pfuye. Basange Nyagatare aho bakorera nibo bashoboye, abandi byarabananiye. Nzakugwa inyuma njyewe, nzakwigiraho byinshi. Kora subscribe kuri channel yitwa Mbara Neza Samuel. Mbega byiza we Samuel oye, ni wowe mani Imana yaduhaye, komerezaho.